United Christian Women turaba mama twishize hamwe gukora umurimo w'Imana turaba mama baturutse murenge twa dutuye mu maseta atandukanye twishize hamwe kugira ngo dukore umurimo w'Imana wo kugira ngo tubashe kwibuka abana twasize muri kiriya gihugu cyacu b'imfubyi n'abapfakazi twasize Imana yatugire neza kuduha twari dufite igiterane hano Abilene muri Texas tukaba twaragitangiye ku itariki 28 tukirangije ku itariki 30 turashima Imana kuko twabonye abantu benshi baduteye inkunga twabanye nabo kandi twagize ibihe byiza rero Imana yo mu ijuru ibahereze umugisha hari abandi mufatikanije dufatikanije abamama bose batuye mu ntara zose za Amerika twese twishyira hamwe tugahurira ku murongo wa telefone tugasenga Imana tugasengera igihugu cyacu tukayibuka abantu bacu twasize muri biriya bihugu imurenge ruguru nabo twasize b'imfubyi n'abapfakazi tukabasengera twarangiza tugafatikanya ubushobozi bwacu tukagura abapfakazi imyenda tukagura abana b'imfubyi imyenda kuko ubushobozi bwacu bungana Imana idushoboze mufite komite se ishinzwe izo bintu ibikora dufite komite ishinzwe uwo murimo turi abantu bagera kuri 11 aribo mu buhamwe ara muri kumwe utwereka aho ngaho n'amazina yabo nawe mukurikirana reka mbere kuko dukurikirana ni njyewe umuyobozi mukuru ukuriye aba mama unyungirije akitwa Raheli tukagira umusekereteri wacu witwa Diane tukagira umujyanama wacu witwa mama hano dukunda cyane witwa Ngerina na mwamikazi tukabana n'umujyanama wacu witwa Arena tukabana nanone n'uriya mama nawe niwe mubitsi wacu akitwa Nyandukura tukabana na mabapasiteri hano nawe tubana nawe n'umujyanama wacu n'abandi bamaze